Ngo njyewe jyewe tata iwanjye mama, njyewe ibyo wambwira none ab'iwanjye ko numva badakoma, noneho bagiheda se? None se noneho ni ibiki ndeba se? Njye nageze iwanjye, nta bintu byinshi cyane byatse nkomanga. Mugore nkunda, mwiriwe? Mwana wa, amakuru? Ndagusuhuza n'inzara mfite. Inzara ze ko ninjye ninywereye umuvinyu? Amafaranga ukorera yose uragenda ukayanywera. Ngenda yanywera nako namuhiwe 10,000 ujye guhaha inyama, akawunga n'umuceri. Ntabwo yabibahaye, ntabwo yabahaye. Kuki se dushonje wowe uhaza? Noneho genda, umva, genda intebe manze nicare ubwire nyoko aze hano sha. Umvishe amafaranga namusigiye, ngewe namuhaye. Sibyo, yamuhaye amafaranga 10,000 ngewe. Njye bamura iki sha? Njye bamura iki? Njye natanze amafaranga yanjye menshi. Yego sha, umwana wawe nuko urakoze sha. Bwira nyoko aze hano, bwira nyoko aze hano, mubwire hano. Njye ninywereye, ngewe nta bintu byinshi cyane. Uwo mugabo se aranshakira ikira? Chérie wanjye, madamu, madamu nkunda cyane. Witsakuriza iyo wifashe ukanyicisha inzara n'abana bawe. Abagabo b'iyi minsi mwagiye muhaha mukamenya, wirirwa mukaba izo magwingi wirirwa Ari uba njye nawe, wawe. ari njye nawe umugabo Ntabwo ni nzakubaha wa mugabo we. Njye natanga 10 ryanjye. Ceceka. Oya, 10 se warihaye? Uba warihaye izo nshoreke z'abagore bawe. Umva, ntukadutahire mu rugo, nzajya Abana menya banjye ibyanjye bariye. n'abana banjye. Umva se ko nshonje, udashonje? Urashonje se wahaze? Njye nzajya nirirwa njya guca inshuro mbuze nguje kurya ibiryo nahatekeye n'abana banjye? Nzajya nemera mburare abana Njye banjye bariye? natanze 10,000 byanjye byo guhaha umuceri. Wabihaye se Yewe. abagore bawe? Ariko se Wabihaye wabimpaye ko wabihaye abagore bawe? Chérie wanjye nkunda. Si n'umugore wawe. Ariko papa. Ndaje tujya kuzinga Ubu urimo uraza mu rugo watwicishije inzara. Mwangambaniye. Uraye turabwirirwa, reba ukuntu inda yacu ingana, ariko iyawe iba ihaze gusa nanjye. Abacana si. None garaza gusekera. Tasiyo, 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 tasiyo. Wa Iyi mugabo nzoga irahenda. njye narihararutswe. Niyo yameneka. Utamenyera. Mwese mwangambaniye. Ubu nagukubita intebe wacikamo. Ku isaha urugo nduvuyemo, ndahunze, ndahunze.